Kasa kuzaga kumutora twishimye ubimutubwirire turamukunda kandi adukunda cyane. Hado ibintu yabitwishurize. Ariko uyu munsi nibwo twe tugeze mu gihe umuntu yagasaruye ngo abone umusaruro badukuyemo. Amarira n'agahinda ni byose kubakoreraga ubuhinzi bwabo mu gishanga cya Nyabugogo, cyane cyane abari baratunganyije iki gishanga bagahingamo ibisheke abandi bagakiramo ibyuzi by'amafi. Bavuga ko bajya gukorera muri iki gishanga batakihaye ahubwo bagihawe n'ubuyobozi. None ngo kuri ubu nyuma y'uko bari barakizemo ibisheke, ari nabwo bari batangiye kwitegura kubona umusaruro mu nyuma y'amafaranga menshi bagishoyemo, ngo bakaba batunguwe n'uko Rema yaje ikabizeza ko bagomba guhabwa ingurane. Ngo none kuri ubu bakaba barakubiswe n'inkuba batunguwe no kubona umujyi wa Kigali ubakura muri ibi bishanga ikubagahwa batari bahabwa ingurane bemerewe na Rema. Icyo bibaza nimba harabayeho Rema yo kubabarira hakaza na Rema ya kabiri ivuguruza ibya mbere. Rema iza kubarura iki gishanga bwa mbere, sinzi nge ndibaza niba hari Rema ebyiri. Ikiza bwa mbere atubwiye ko uwo ari we wese wagize icyo akora muhano, Leta ishaka kugira ngo nitware iki gishanga ku mibereho yari afite ntizace munsi ahubwo izajye hejuru. Batubwira ko rero uwo ari we wese wahingaga n'imboga muhano n'inyanya n'iki ko bazagira icyo bamugenera kugira ngo uko yarabayeho bizajye hejuru. Ubwo rero ukuntu byaje kugenda mu nyuma yaho niba haraje indi Rema ntabwo mbizi, akazi indi Rema ikaba yarabihimbiye ikaba yaraje kudukuzaho ntabwo mbizi. Ariko njyewe icyo nifuza ni uko abantu bari inyuma y'ibi bintu rwose bahagarara kure yabyo bakaduhingurana. Wakwiha ikintu ngo ugikoreshe kabiri gatatu, umuntu atakubwiye ati ikintu wakihaye vamo cyangwa se mo kimwe uba ugikoresha igihe ntazi nzaza nkutunguye subiza ibyanjye. Ibyo bintu ntibyabaye. None baduteje ibihumbi, twashoyemo amafaranga menshi, nta nubwo turagaruza n'igishoro, nta nubwo n'igishoro nta n'icyakangahe dufite. Hanyuma tukubaho naba iyo ngurane idahari nibaduhe igihe cyo gusarura imyaka yacu tugaruze ibishoro. Wenda inyungu kubera ko hano hagiye gukorerwa ibintu bifitiye abaturage akamaro natwe turimo, icyo gihe natwe tuzabona n'inyungu. Nibareke tugaruze ibishoro byacu cyangwa baduhe ingurane. Ibisheke ni nk'ikawa, ni nk'urutoki. Njye nashoye igikorwa kirambye kugira ngo nanjye nziteze imbere nzabone bya bishoro byawe. None ubu nsigaye mpagaze nk'uko bya bishoro nzabikura he? Nzabivana yo amaze kugira gute kubite? Ibisheke se bisarurwa gute? Gusarura ibisheke ni ukubirandura, ntabwo gusarura ibisheke bishoboka. Icyo twifuza ni uko bagakwiriye kuduha ingurane nk'uko batubariye bakatubwira yuko abambye kubarura bwa mbere batubwiraga yuko ingurane tugomba kuyibona, no ku bwa kabiri badukoresha inama bakatubarura batubwiye ko ingurane yari ihari. Ni abandi bababaruraga? Ni abakozi ba Rema yari yohereje. Ubwo rero bakatubwira yuko uko byagenda kose ingurane umuturage agomba kuyibona, kandi bakavuga ko umuturage azahabwa agaciro. None bigeze mu munota wa nyuma ntabwo bari kutwemerera yuko ingurane izaboneka, bari kuduhakana ko ingurane idahari. Kuri twaba tubona ko ari akarengane twaba tugiriwe, nta karengane twaba tugiriwe. Kuko iki gishanga tujye ngiye mfitemo nk'imigende irenga icumi, harimo n'aho umuntu yagiye akoresha igihe kinini imyaka itarafata kuko igishanga cyari kibi, ukamara nk'imyaka itatu bipfa ukagenda ugira gute ushyiramo ibindi kugeza igihe bizakuma. Aha niho bahera batabaza nyakubahwa perezida wa Repubulika Ngabe yabasha kubarenganura ngo kuko bavuyemo gutya ntacyo bahawe, ntaho byaba bitandukanye no guca umuhinzi amaboko. Nta kuntu baba bataguciye amaboko, kandi Leta n'umubyeyi ntago yifashe abaturage bangana gutya bakavuga bati muvemo gutya. Njye ntekereza ko ababikora cyangwa se abo batuma kugira ngo baze babikore, ntekereza ko atari Leta iba yabatuma, kuko Leta yo ntago yahohotera umuturage bigeze muri ubu buryo. Bakatubwira ngo nubwo nta myaka irimo uyu muntu wahahinze yakoze igikorwa cyo gutunganya igishanga azabona 20% yo kuhatunganya igishanga. None njye ibisheke byanjye binunze nashoye mwe amafaranga menshi ngo nzabone igishoro n'inyungu ngo nimbisarure, bisarurwa gute ibisheke? Ndagutumye njyewe n'abandi bose, kandi tubwiranye kuba Perezida Paul Kagame turabizi aradukunda, we turamukunda badukunda cyane, ni ukuri pe. Mutubwirire yuko tubabaye
dufite umubabaro kugira ngo batubane mu bishatse byacu ngo tugende amara masa ntago ibintu yakabyifuje nta nubwo yabyifuza adusabira ibyiza ntago hema kudusabira ibyiza ntago yakwifuza ngo tugende amara masa uko natere isuka nza hano mu gishanga ntere isuka ngenda ngiye amara masa ubwo yari mu kiganiro kuri televiziyo y'u Rwanda umuyobozi wungirije w'ikigo cy'igihugu gishinzwe kubungabunga ibidukikije rema bwana munyazikwiye Foste ku ngingo y'igenagaciro ku bari bafite ibihingwa mu bishanga bitanu bigomba kuzavugururwa yari yagize ati ibyo byose byabaye mbere kuko nta gushobora gutangira akazi ibyo ngibyo bikirimo ninde warurimo yari afite mwiki ese arakivanamo ryari wari ufitemo ibihingwa kuri saison tukamuha igihe cyo gusarura akabivanamo n'ibindi bikazavugururwa rero mu gihe cy'amezi 18 dutangiye muri uku kwezi kwa kabiri ni imirimo nk'uko mwabibonye kuri karaka video izaba isaba abantu benshi cyane babinyujije ku rukuta rwabo rwa X icyahoze ari Twitter umujyi wa Kigali wagize uti igishanga ni ubutaka bwa leta nta ngurane itangwa mu gihe hari ibikorwa leta igiye kuhakorera byo kubungabunga ibidukikije uwatijwe mu gukora ubuhinzi afashwa gusarura ibihingwa yateye gusa abaturage bazakomeza gufashwa kwiteza imbere mu zindi gahunda za leta zitandukanye ubwo aba baturage baraba bahojejwe amarira cyangwa se bagiye bahetsa amaboko tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. N'abaturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri mu kagari ka Noma bakomeje gutabaza biturutse kuba ngo umunyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Noma akomeza kugenda agabanya imitungo y'abashakanye bashaka gutandukana gusa ibi ngo bakaba bikora bitanyuze mu nzira z'umucyo nk'uko bamwe mu bo twaganire babidutangarije. Umusaza yahuye n'ikibazo kiremereye. Umusaza yabujije uburenganzira mu rugo rwe. Umugore yashatse yamubereye ikigusha. Umugore yashatse mu yindi nzu ariko umugore amubuza umutungo mu burenganzira mu mutungo umugore ntaba mu rugo aho ngaho yaraje amukura mu nzu bamushyira mu gikoni aho abereye mu gikoni inzu igiye kugwa umugabo agiye ku karere kuyibaza bamubwira ko ajya mu nzu none umugabo inzu amaze kuyitunganya atangiye kuyiharura umugore yohereje abantu baraza bafunga inzu bashyiraho indi ngufuri ibi bintu rero tukeka ko byihishe inyuma ari umukuru w'akagari na polisi ngi wahangaha kuko nibo bamubuza uburenganzira bwe ni nabo bamufashe ku munota wa mbere bajya kumucira urubanza nta muturage uhari bamujyana mu nzu barafunga batuma nta wundi muntu winjiramo batuma nta muntu uhagera bajya kumukura muri iyi nzu twebwe nk'abaturage turabaza uyu musaza azabaho ate azamera atabuze ubwo burenganzira mu bintu bye. Bakomeza basaba ko inzego zijye zitandukanye zakagombye kuba zakinjira muri iki kibazo maze iyi myitwarire y'uyu munyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Noma ikaba yagera ku ndunduro. Icyo nsaba ubuyobozi ni uko bwari bukwiye kundenganura kuko igitego w'akagari nabarije ikibazo mu nteko abaturage baracyakira bacyakiriye aravuga ngo aho kugira ngo ndege y'umugore ngo ahubwo reka ariwe tuburana abaturage bati ese uraburana n'uriya musaza hari icyo mupfa cyangwa hari ubwo mwadikenje cyamuturanye ntabwo reka burane n'umugore we twumva ikibazo cyabo ngo niba ari ibyo ngo inama niremure ngo ntabwo yongera kuremesha ikibyishe inyuma nuko ari uwo mugore sinamye haramuharuswa ngende ko mbibona ubundi ndi mu kazu k'iruhande abana babagamo byishwe inyuma n'ubuyobozi bw'akagari na polisi ngi w'umudugudu turasaba ko bwarengera uyu musaza agasubizwa inzu ye akaba mu rugo afite umutekano urwe bakabaza n'uwo mugore umugore wagiye kandi yitwa ngo ni umugore we akajya gushaka mu yindi nzu akaba amubuza uburenganzira mu mitungo ye. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare ntibyadushobokera iyi nkuru tukaba tuzayigara ko mu makuru yacu ataha Remi Ngabo Nziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri.
ni ikibazo aba baturage bavuga ko bamaze igihe kitari gito bahanganye nacyo aho bavuga ko amazi ava mu birunga ndetse nava ku mazu y'abaturage no ku misozi yose ngamanukira muri yo ruhurura bita bikwi inyura muri aka gace batuyemo dore ko ngo mu gihe cy'imvura ayo mazi amanuka ari menshi cyane kandi afite imbaraga maze akikusanyiriza mu gace batuyemo akangiza imyaka bahinze ari nakasenya amazu y'abaturage kubera ko ngo ayo mazi nta cyerekezo gihamye afite bigatuma yishakira inzira ari nakagenda yangiza ibitari bike aya na amazi aturuka mu shamba umuzi witwa bikwi ndetse akaba hari na amazi aturuka mu mazi y'abaturage mu murenge wa Jenda mukamukareba aya nandi mazi aturuka hijya no hino yose yoserera araza akiteka no mu mudugudu wa kabiri niyo abahinzi bagerageje guhinga araza akayubika ugasanga umuhinzi ari guhora n'ibihombo bikabije nawe reba urushoro urebe n'imbuto y'iki gihe imbuto iri kugura igihumbi ifumbire umuhinzi agafata agashora yamara gushora umuzi gwaza gukata gubyubika rwose kwashaho guca abana intege ndetse n'ubukene bukaza imvura iguye yegwe n'ijoro mbese umuzi ukamanuka nta kuryama nukura hanze guhinga yagihinga imvura ikaza yamara kuza ikaza kubika imyaka kibazo cabikwi iyo duhinze imyaka ntidukunze kuzisarura kuko yamaze aje hari amazu gamwe guzurana abaturage bakoboraho barara bakaba ngo bacumbika mu gandi magogo ruhande nk'ubu iki irihinga rigezeho abenshi bazahinga ntago bazasarura kubera bikwi irazi kubikiranya imyaka n'amazu gamwe hari nk'amazu gari hano imbere y'akagari amazi garabazengurukanaga bakareba handi baje gucumbika tugerageza kuzitira nk'abaturage ariko twabikora bikaturisha imbaraga nuko akadusenyera nk'abaturage baba bahinzemo nta cizere baba bafite yuko iyo myaka bashobora kuyisarura kubera ko uyu mugezi utemba uza utunguranye mu gihe icyo cyose igihe imvura iguye ibaye nyinshi nuvuga ngo aya mazi aduteye impunge kandi si iby'ubu ngubu kuko yaba yaradusenyeye icyo ni icya mbere n'ubu ngubu n'amasambara yaratwugarije akomeje mbese kudusubiza inyuma mbese nawe uri kubibona reba nk'ubu ubu butaka ntabwo buhingwa niyo amazi yatembye ntabwo abantu baryama ngo basinzire kubera ko bamaze igihe kitari gito bahangayikishijwe n'iki kibazo aba baturage baravuga ko batahwemye kukigaragaza ndetse n'ubuyobozi bukabasura ari nako bubizeza ko bugiye gushaka umuti wacyo ariko ngo bagategereza bagaheba aha kabari haba abaturage bahera basaba ko inzego zose zirebwa n'iki kibazo zagishakira umuti urambye rero bararamutse bashatse igisubizo amazi bakayashakira inzira bakayashakira inzira inyungu hakiri kare icyo twasaba ubuyobozi ni uko bwadukorera uyu mugenda ukayobora amazi neza ntigacacanye mu mago y'abaturage twasaba ubuyobozi bw'inzego z'ibanze cyangwa se ku rundi rwego rwo hejuru rw'igihugu icyo badufasha ni uko uyu mugezi uramutse uhawe icyerekezo ari abaturage batuye hano mu mudugudu wa kabere ndetse wenda n'abegereye hafi n'umurenge wa Mukamira bose bakaba bahinga bakajya beza bagasarura batekanye ndetse n'abaturage bahatuye bagatura batekanye ubwo ni ukuvuga ngo nyine leta ikintu igomba gukora ni ugushaka uburyo yayayobora kuko n'ubundi bikorwa remezo ubu nko ku murenge hepfo bari abaturage ba hepfo mu santere ya Kajagari ari kubasatira leta itagize ikintu ikora ni ukuvuga ngo nabo izabangiriza kandi n'ibikorwa remezo nabyo bizangirika twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu buteganya gukora kuri iki kibazo maze tugeze ku biro by'aka karere dusanga umuyobozi wako madame Mukandagisenga Antoinette adahari tumuhamagaye kuri telefone ntiyayifata ndetse tumwoherereje n'ubutumwa bugufi nabwo dusohoza gutegura iyi nkuru atarabusubiza gusa mu gihe yagira icyo avuga kuri iki kibazo ndetse n'icyo bagiye gufasha aba baturage iyi nkuru tukazayigarukaho mu makuru yacu ataha aba baturage kandi baranavuga ko uko imyaka igenda ihita ari nako iki kibazo kigenda kirushaho gukomera dore ko ngo n'ibyo bo bita ibibare ayo mazi yinjiragamo nabyo ngo kuri ubu byamaze gusiba bakaba bafite impungenge ko muri iki gihe cy'imvura idasanzwe bashobora kuzahura n'ibibazo bikomeye Gaston Nirembere BTN TV.